Paririya, mwiriwe neza. Mwiriwe neza Maririya, amakuru. Abana biriwe neza. Yego, abana biriwe neza rwose turashima Imana. Ahubwo si uribuka ko twemereye Liliane kumuganiriza iminsi irema? Ya, nibyo rwose. Harya nibyo. Ubundi mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Isi yari itagira ishusho, yari iriho ubusa busa. Umwijima wagendagendaga hejuru y'amazi, nuko Imana iravuga ngo habeho umucyo n'umwijima. Nuko uwo munsi wabaye umunsi wa mbere. Papa Liliya, uzi ko uri hatari? Ku munsi wa kabiri rero, njye niba nibuka neza, Imana yaremye isanzure ritandukanya amazi n'andi mazi. Ya nibyo. Umunsi wa gatatu Imana yaremye inyanja n'ubutaka. None se ngaho mbwira ku butaka haremweho ibiki? Imana imaze kurema inyanja n'ubutaka, ku butaka Imana yaremye ibyatsi, ibiti bifite imbuto n'ibiti bidafite imbuto, irema n'indabyo. Nibyo. Umunsi wa kane Imana yaremye izuba, ukwezi n'inyenyeri. Oh, mbega ibintu byiza. Oh, uzi ko burya tunabyibuka. Ku munsi wa gatanu Imana yaremye amafi yo mu nyanja, amafi mato na manini, irema inyoni ziguruka mu kirere ndetse n'ibisiga. Kandi nanone ku munsi wa gatandatu Imana yaremye inyamaswa zigenza ku butaka, irangije irema n'umuntu. Wow, mbega ibintu byiza. None si uwo muntu yaremwe gute? Imana yafashe urwondo irarubumbarubumba, ikuramo ikibumbano kimeze nk'umuntu, maze iruruka imuhumekeramo umwuka wayo, nuko umuntu aba umuntu muzima. Imwita Adamu, irangije irema n'umufasha we, imwita Eva. None se Liliana tubajije ngo Eva we yaremwe gute, twamusubiza ngo iki? Nk'uko yabigenje irema Adamu, niko ngiye ikamufata ikamuryamisha hasi, ikamukuramo urubavu rwe, irangije iruremamo umufasha we, imuhumekeramo, imwita Eva. Urakoze cyane Papa Liliya. None se ku munsi wa karindwi Imana yakoze iki? Umunsi wa karindwi Imana yabonye ko ibintu byose ari byiza, irangije ihitamo kuruhuka. Uwo munsi yarawejeje iha umugisha, irangije ihita isabato. Umunsi wa mbere Imana yaremye umucyo n'umwijima, umunsi wa kabiri Imana irema isanzure, umunsi wa gatatu Imana irema inyanja n'ubutaka, umunsi wa gatatu nanone Imana irema ibiti bifite imbuto n'ibidafite imbuto ndetse irema n'indabyo. Umunsi wa kane Uwiteka Imana yacirema izuba, irema n'ukwezi, irema n'inyenyeri. Umunsi wa gatanu Uwiteka Imana yacu irema amafi matoya, irema n'amafi manini, ndetse irema n'inyoni ziguruka mu kirere. Umunsi wa gatandatu Uwiteka Imana irema inyamaswa zigenza ku butaka, ndetse irema n'umuntu mu ishusho yayo. Umunsi wa karindwi Uwiteka araruhuka. Ijuru ni wa mucyo.